cyihishe inyuma yabyo, of course iyo umuntu akora ikintu gitakwiriye akizi aba ari corrupted. Iyo rero ni corruption niko nayita. Ntabwo babiyobewe kuko they are engineers, they are experts. Bari abantu bakwiye kuba bazi aho abantu bakwiye kubaka. Ariko iyo ureba bayobye abantu kubera interests zabo. Mu gitondo cyo kuri wa gatandatu tariki 22 z'ukwa 8 nibwo ubuyobozi bw'umujyi wa Kigali bwohereje rwiyemeza mirimo watangiye gusenya ndetse no gusiba ibyobo by'ikigo cy'amashuri cya King David, aho bino byobo ngo byafataga amazi ava ku macumbi y'abakobwa. Impamvu zibi ngo nuko ibitaro bya Legacy byavuze ko amazi ajya muri bino byobo agenda akabangiriza. Hakwibazwa aya mazi nimba koko ariyo yajya kwangiza ibitaro bya Legacy. Mu gihe n'ubusanzwe Remari yasohoye itangazo tariki 31 z'ukwa 12 2019 imenyesha bino bitaro bya Legacy ko yubatse mu gishanga igomba kwimura ibikorwa byayo, nyamara bo bagaterera agati mu ryinyo. Mbere yuko rwiyemeza mirimo atangira imirimo ye yo gusenya ndetse no gusiba bino byobo by'amazi by'iki kigo cy'amashuri, habanje koherezwa itiyo ndende muri bino byobo kugira ngo harebwe nimba hari amazi arimo banza vidurwe, basanga nta nayari barimo ahubwo hari imisayo gusa. Nicyo abaturage bahereye bavuga ko ibi ngibi birimo gukorerwa iki kigo cy'amashuri, ikibyihishe inyuma ari ruswa n'akarengane, ngo dore ko nyiri ibi bitaro bya Legacy bishingikiriza kakomeye. Kubw'impamvu z'umutekano w'aba baturage birinze kuduha amajwi yabo ndetse n'amashusho. Mu ijwi ry'ubuyobozi bw'ikigo cy'amashuri cya King David bavuga ko icyishe inyuma yiba ari ruswa ndetse no kubarenganya, ngo kubera yuko batahwemye kugaragaza ukuri bereka ubuyobozi bw'umujyi wa Kigali ndetse n'aba enjeniyeri batandukanye. Nje nitwa Annette, ndi representant wa King David Academy. Akarengane dufite kabaye kanini cyane kubera Legacy Hospital yarituye ubutaka bwacu koresheje ibimashini kubera ko yubaka mu mazi, hanyuma ikavuga ngo amazi ahari uyu munsi muri iri zuba n'amazi aturuka King David. Abayobozi baraje basura King David hose bapruvinga ko nta mazi na make yacu ajya mu myobo. Uretse amazi y'abana bakaraba niyo mazi yonyine dushyira mu myobo n'amazi y'igikoni. Hanyuma tugerageza kubibasobanurira, nyuma bakajya batwandikira inzandiko, ariko izo nzandiko ntago zabaga zivuga kuri Legacy. Kandi aricyo kibazo twaragendaga tukavugana nabo, tukajya mu mujyi wa Kigali tukavugana na meya aduhamagariye ikibazo cya Legacy, yajya kutwandikira akatwandikira tubwira akarengane abaturage bafite kubera King David. Ariko in the actual sense Legacy Hospital yakiriye urwandiko rwa Rema iyibwira yuko iri on a high water table, kandi ko hasi mu kuzimu hariyo streams z'amazi, aricyo gituma n'isaha muri iri zuba Legacy ifite flow y'amazi nyinshi cyane, bahora bapampinga amazi barubaka bikagwa, ntabwo bashobora kubaka kuko bari mu mazi. Hanyuma amazi ntago ari kuri Legacy gusa, utangiriye kankangirire hafi ko no hirya arahari, ntangiriye kuri Populaire. Mu compound ya Populaire haturitsemo amazi a flowing meza cyane, clean water, ugakomeza ukagera ku murindi. Aho hantu umuntu wese uhanyuze abona ko hari flow y'amazi muri iri zuba ryinshi cyane, bo bafite amazi menshi. Mwabibonye ukuntu naho bubaka hose amazi a flowing, abahora bapampinga. Ariko tukayoberwa kubera iki bazana King David, bakanatubwira ngo ibintu barituye. Urugero bangije biogas plant yacu barahacukura hose haragwa, batwara ubutaka bwacu bunini cyane. Iyo tuva liwinze dusanga ari ibintu birengeje na miliyoni ijana bamaze kwangiza. Rero twebwe tukabona ngo nakarengane kuko hariho support. Icya mbere ntabwo uriya muhanda ariwo utuma hataba igishanga. Umuhanda unyura ariko haruguru y'umuhanda, iyo urebye niho hari igishanga gikabije kiruta n'icyo hepfo.
rero bari abantu sinzi impamvu babahemukiye bakabahereza kubaka ahantu hameze kuriya hamazi menshi well nibura niyo babigisha ukuntu bazubaka ariko biragaragara ko bananiwe no kubaka kuko inzu yabo ubona ari kicyishye inyuma yabyo wowe cyo wita karengane wumva warenganurwa nande nje wicihisha inyuma yabyo of course iyo umuntu akora ikintu gita kwiriya cizi abari corrupted iyo rero ni corruption niko nayita ntabwo babiyobewe kuko they are engineers they are experts bari abantu bakuye kuba bazi aho abantu bakuye kubaka ariko iyo ureba bayobye abantu kubera interests zabo nkareba ahubwo abamuyobeje nabo bakuye gukora contribution nini kuko we he's an investor ariko baramuyobeje bagomba kumugira inama kamba hereza urugero tujya kubaka aya matage twabanje gutwara plan y'amazu yo hasi ariko kubera advisors beza bo mu mujyi wa Kigali baratubwira ngo no the city plan is like this mugende mwubake etage twarongiye twongeraho undi mwaka kugira ngo twubake ariko bo barabayobeje nta wigeze bagira inama nziza mukagumye kugushyira mu majwi ligasi sibinyubako zayo zikubangamiye iki ntacyo twebwe icyo zatubangamiyeho nuko bazanye machines bakaritura ubutaka bwacu twari dufite ubutaka bunini cyane hepfo y'ishuri hanyuma baraburitura batwaye ubutaka barituye twafatanyije nabo kubaka ruhurura dutanga miliyoni ebyiri ruhurura itwara amazi y'abakobwa iyatwara hepfo mu gishanga iyo ruhurura barayirituye baritura ubutaka buyegereye bwose baritura biogas plant yari expensive cyane yabaye imported from Netherlands iyo biogas plant twebwe niyo yatubabaje kuruta buri kintu cyose kuruta yari ifite agaciro k'amafaranga angahe yari irengeje miliyoni 60 amafaranga y'u Rwanda yes ariko nta gaciro bayihaye ko batubwiraga ngo tuyikureho kuko babonaga barimo kwaritura turababwira twayikuraho dute kuko yagiye kujyaho ari machines zayizanye kandi no kuyikuraho twagomba kuyoflodinga na machines zino tanks zikuramo imyanda mu ubu amashuri igihe nisa wakumva atangiye ese ibi birabikorwa rekyo byagira ingaruka ku banyeshuri ku buryo byabadindiza itangira ry'amashuri hakomeje kwangirika turatekereza niba batahakoze bizageraho bikomeze bizamuke bigere ruguru ariko nuko dufiteho ubutaka bunini naho ubundi tuba twaragize ikibazo ni iki musaba itangazamakuru ko ryabakore ubuvugizi turasaba yuko mwabwira umujyi wa Kigali ukareka kwirengagiza ikibazo legacy fite ahubwo bagafasha legacy kubaka ibyo yashenye bakongera bakabisubizaho bakongera bakanadusubiza na plant yacu kuko twayimpotinze tuyishaka dushaka kugira ngo izadufashe mu kugira ngo duteke ubwo ubuyobozi bw'umujyi wa Kigali buraba butagize icyo gukora ku bijyanye n'icyo mwita karengane muri mu gukorerwa n'ibitaro bya legacy harakurikiraho iki of course twebwe ntago tubizi igikurikiraho kuko nuko batwandikira batwintimidatinga batubwira ngo tugomba kubaka indi ruhurura tukababaza ntago twaccessing public sewage public drainage system dero tukababwira ngo kuko ariyo yahashenye niyikwiye gushaka aho amazi anyura ikindi bakatubwira ngo tugomba gukora recycling plant turanabyemera ariko bigomba gufata igihe kuko bashaka uko bakora defense yabo bakoresheje izina rya King David kuri haruguru yabo ariko in that sense ubone igihe abana bagendeye mu kwa gatatu ukareba iri zuba uko rimeze n'amazi ariyo kereka wenda hari amatiyo yamenekeye ya wasaka wenda yaramenekeye hasi ya King David yo ngiyo tutareba ariko reasons zabo umuntu wese n'umwana arabireba akamenya ngo kurikije ko umujyi wa Kigali ushobora kwirengagiza akarengane mufite nize nzego zisumbuye umva batakambira kugira ngo zibatabare ko muri kurengana of course hariho minima hariho rema twarabandikiye twabahaye copies hariho umujyi wa Kigali ubwawo wabikoze ukwiye kuba nawo udufasha noneho n'abayobora umujyi wa Kigali local government ikwiye kureba ukuri guhari ikabwira abantu kuri
tugana ku musozo none na ministeri hari amabarwa watubwiye yes wagiye wandikirwa yandikirwa nande umujyi wa Kigali cyane cyane aravuga iki atwandikira atubwira ko amazi yacu abangamiye Legacy Hospital amazi yimvura na amazi abana bakaraba twarababajije uyu munsi ko bigaragara ko amazi ari menshi cyane kuruta nkaho imvura irimo kugwa nitwebwe koko n'ubu muracyavuga ko ari twebwe ariko ukabona ngo barimo barirengagiza niko ngiye nabibonye ariko kuri kuragaragara buri muntu wese ababireba n'abaturage baho bose bagira amazi usibye kuba ubuyobozi bw'umujyi wa Kigali bubicisha muri ubwo buryo bw'inyandiko ubwo bari bagera kuri tere cyane cyane muri iki gihe cy'izuba ngo mubereke uko kuri kuriho baraje barahasura barakora tour na engineers banabwiye turi mu nama umuyobozi w'umujyi wa Kigali ababaje ngo nta mazi ya King David mwabonye atari channeled baramubwira ati yose ari channeled ikindi mbere Legacy riduka engineers baraje barababwira ngo ntago King David ifite uruhare at all mu kugira ngo ibi bipangu gutangirira kuri populaire kuzagenda kugera iriya ntago ariyo banga kubyemera barabikonfirminze baramubwira ngo ntago twemera ko King David kuko yarababwiraga ngo ducontributing ku hantu hari dutse baramuhakanira so icyo ni kimenyesha ngo na engineers barabizi nubwo bacecetse nubwo batwandikira mayors ariko kuri barakuzi nubwo bakwirengagiza tugana ku musozo hari icyo bakongera bakindi umba kingenzi cyatuma karengane kawe kumvikana yeah of course icyo nakongeraho nuko iyo umuntu avuga ukuri aba ari umuntu mwiza aba ari umuntu w'Imana iyo umuntu abesha ntago aba ari umuntu mwiza ntago ashobora kubesha ibyo abantu bose bareba n'amaso yawo ngo uvuge ngo uwo muntu ni umuyobozi mwiza kandi kindi twubaha abayobozi ko ni ryo tegeko ry'Imana muri Romans chapter 13 muzahasome ikindi iyo umuyobozi agaragaza ibinyoma biba bigaragara ko atari umuyobozi mwiza iyo ubesha ntago abantu bashobora gutekereza kuvuga ukuri kuri umuyobozi rero uriya mwanya baba barawushyizemo n'Imana kandi bakwiye gukora nk'abantu bahagarariye twebwe ntibabe ku one side ariko iyo tureba nta muntu wese uvuga ngo bano bantu ibintu byabo byangijwe oya buri gihe batwandikira twebwe batubwira ibyo twebwe twakoze bibi ntago twari twabona batubwira ibyo batwangirije so iyo ni side itari nziza umuntu abari ku side imwe indi akayireka so ako nakarengane turabashimiye mu kiganiro muduhaye ubuyobozi bw'iki kigo cy'amashuri bukomeza butangaza ko bwanangirijwe bikomeye n'iki bitaro bya Legacy ngo babasenyeye biyogaze ihagaze akayabo k'amafaranga y'u Rwanda atari make twafatanyije nabo kubaka ruhurura dutanga miliyoni ebyiri ruhurura itwara amazi y'abakobwa iyatwara hepfo mu gishanga iyo ruhurura barayirituye baritura ubutaka buyegereye bwose baritura biogas plant yari expensive cyane yabaye imported from Netherlands iyo biogas plant twebwe niyo yatubabaje kuruta buri kintu cyose kuruta yari irengeje miliyoni 60 rwiyemezamirimo woherejwe n'umujyi wa Kigali kuza gusiba bino byobo ndetse no gusenya twamwegereye agira ati nge nitwa Kayiranga Emmanuel abampagarariye company yitwa Spotico Limited ifitanye amasezerano n'umujyi wa Kigali muri iki gikorwa nyine mubona cyo gusenya twaje gutaba ibyobo birahangaye ibyobo bitanu biri mwamazi aya mazi akaba ashobora kuba yatuma base bisenyera Legacy kuri Legacy kariyo icyo cyatuzanye kugira ngo tube twataba ibyo tubyobo mu rwego rwo kubungabunga amazi yava muri ibyo byobo ajya gusenya Legacy hakwibazwa nimba koko bino byobo amazi aturukamo ariyo ajya kuzura muri bino bitaro bya Legacy ndetse naho birimo kwimurirwa kuko ubwo twahageraga twasanze harimo kwagurirwa bino bitaro hari mashini zirimo kwifashishwa mu gukamura amazi nta mvura yaguye twagerageje kuvugana n'ubuyobozi bw'umujyi wa Kigali
ntibatwitaba tukimara kubishyira ku mbuga nkoranyambaga nibwo baje kohereza mutwara sibo wo muri aka gace nawe ahageze avuga ko nta kintu ashaka kuvugana n'itangazamakuru ngo kuko adashobora kuvugira umujyi twagerageje kuvugana n'ubuyobozi bw'ibitaro bya Legacy ngo batubwire kubijyanye no kuba baratereye agati mu ryinyo kuri iyi barwa bandikiwe na Rema n'ikibazo cyo kuba barimo kubaka ahantu hasendereye amazi mu gihe bitwaza ko ngo yabaturuka mu byobo by'ikigo cy'amashuri cya King David inshuro zose twabahamagaye telefone yabo yatunaniye tunabahaye ubutumwa bugufi ntibabusubiza kugeza ubwo twatunganyaga iyi nkuru yaba ubuyobozi bw'umujyi wa Kigali ndetse n'ubuyobozi bw'ibi bitaro bya Legacy ntiyagira icyo bashaka gutangaza kuri iki kibazo dore ko King David ivuga ko ibyiri gukorerwa ari akarengane tukaba tuzabibagezaho mu makuru yacu ataka BTN TV mu mujyi wa Kigali ndindahiro Valence Papi.